twongeye kubaha ikaze ni umuseke akadomo.com ndetse n'umuseke TV. Twasuye imwe muri salo zikomeye hano mu mujyi wa Kigali. Ni salo itanga serivisi zitandukanye zijyanye n'ubwiza. Twabasuye rero kugira ngo badutembereze inzu, ni La Familia Barber Shop ndetse na La Familia Face to Face, La Familia, aho bagiye kutwereka serivisi zabo zijyanye n'ubwiza, haba mu kogosha ndetse no gutunganya imisatsi ndetse n'ibindi byose bijyanye n'ubwiza. Twakiriye umwe mu bakozi babo, hanyuma adutembereze iyi nzu ndetse adusobanurire na serivisi zabo. Tuje kugira ngo mutwereke isaro yeze ku ruhe rwego, hanyuma serivisi zitangwamo ni izihe, mudusobanurire n'umwihariko wa salo muri rusange. Ubwiza bw'iyi salo ni byinshi. Tugiye kumara umwaka dukora, twatangiye mu kwa cyenda k'umwaka ushize, kugeza kuri isaha tugeze ku rwego rushimishije. Twabashije kugenda dushaka ibikoresho byiza bigezweho kugira ngo tubashe gukorera neza abakiriya mu rwego rushimishije. Hanyuma mbere y'uko dusobanura bihagije, reka twifuje yuko ubanza ukadutembereza muri salo. Nabatembereza, twahera nko kuri iki gice kiri hafi, aho haba harimo ibintu bijyanye n'ibyica mikorobe, imiti runaka dukoresha muri salo yacu, n'ibindi bifite biba utapfa gusanga mu yandi masalo hano mu mujyi wa Kigali. Uhereye nka aha hose urabona ibi ni ama aftershave zigenda zica twafite mikorobe tuba turi ku ruhu, uduheri, utuntu nk'utu twose. Izi zose reba ni ama aftershave y'ubwoko butandukanye, kuko n'uburyo n'impu z'abantu ziba zitandukanye, ntabwo ziba ziteye kimwe. Tukaza hano tukagira amashampo, amavuta, aha yose reba ni amashampo n'amavuta, noneho tukagira umwihariko w'izi black mask. Black mask ni igufasha uruhu gukuramo imyanda mo imbere, uyishyiraho ku muntu ku buryo iyo uyikuyeho iba yakamuye ya mavuta ari mu ruhu rudakeneye, ku buryo uruhu rwongera rugasigara rugasubirana umwimerere. Hari abagira uruhu rukomeye mu maso n'uduheri dutandukanye, byaba bivuze yuko bikuraho ibyo biheri ndetse no kubukomera. Ibijyanye n'uduheri two ku ruhu dukoresha muri aya ma aftershave, kuko urumva batandukanye, uko atandukanye niko ashobora kugenda avura n'indwara z'uruhu zitandukanye. Tureba uruhu rwawe uko rumeze, uduheri ufite duterwa n'iki, noneho tukakurebera aftershave nziza twagukoresha kugira ngo bya biheri bishire. Aya ngaya nk'ayo mu icupa ry'umweru, iyi ntabwo ari amavuta, nayo ni aftershave, ariko iyo ni iy'amavuta ntabwo ari iy'amazi. Iyi ni shampo, aya ni amavuta akora waves kuri ba bantu bakeneye ku musatsi wabo uzamo waves. Aya ni amavuta abikora, ushobora kuza ufite amavunane, igikanu ntabwo kiri gukora neza, iyi ni imiti dukoresha, amavuta, imiti bijyanye n'ibintu bya masaje, kugira ngo ushobore gukora masaje igikanu ukumva umeze neza nta kibazo. Komeza hano imbere, ni icyumba twagenewe kogosheramo, ubona ko harimo intebe aha ngaha naho twogoshera, ukoresheje amamashini. Kariya akabati rero hariya harimo ibikoresho ducuruza, umukiriya ashobora kuza batakeneye imashini, akeneye ko ibitungira imashini batakoresha imashini za rusange. Izi zose reba ni amoko y'imashini ducuruza, umukiriya ashobora kuyigura akayitahana mu rugo akageza aho kwiyogosha akazayizana, ashobora no kwisiga hano tukayimubikira, byose birashoboka. Muri familia urisanga wagiye mu muryango ukeneye imashini njyana mu rugo nayimwe. Iyi twayikugurisha ukayijyana mu rugo, wagize kwiyogoshereza cyangwa se nawe waba ushobora kwiyogoshera nk'abana mu rugo. Tukagira rero ikindi kintu cy'umwihariko dufite muri salo yacu, ubu ni imashini. Nkeka ko nta handi mu bapfa kuyibona muri salo zo mu mujyi wa Kigali. Iyi mashini ikora ibyitwa spa, ushobora kuba ufite sitiresi wananiwe warize gute uraza ni nka sauna yo mu maso, niko tubisobanura gute mu Kinyarwanda, tuyigushyiramo ukavamo ya mavunane muri sitiresi byarangiye. Igihimba cyo ku mubiri ho ntabwo ikoraho? Oya, ntabwo tuyikoresha kubera ko urumva nawe uko ingana ntabwo yabasha
ikora igice cyose ikora kino gice cyo hejuru gusa urumva nk'ibintu bya sauna mu bungu ubu ntabwo biri gukora birafunze so umuntu aba akeneye ikintu kimuruhura mu mutwe niyo mpamvu ushobora gukoresha igice cyo hejuru gusa hari ushobora kwibwira yuko ushobora kumugiraho ingaruka mumare impungenge iyi mashini ntangaruka igira kuko uburyo ikoramo nta bindi bintu bidasanzwe ikoresha ni ubushyuhe buva muri iyi mashini bukagukorera nk'uko n'ubundi muri sauna tujyamo ugasangamo ubushyuhe ntangaruka rero iyi mashini igira aha tugeze rero ni mu byumba byagenewe kogerezamo abantu iyo umuntu yamaze kogoshwa aza kogana mu cyane kugira ngo imisatsi atagenda ku misatsi yiyeho karibu urabona ko harimo n'umukobwa umwakira aha niho twagenewe kubakorera isuku nyuma y'uko bamaze kogoshwa mu mutwe umwe akaza akoga ni nabo bamusigira ya miti dore ngiriya nk'ibiri mu kabati kayo kabugenewe ni ahangaha dukorerwa iki cyumba ibi byumba nicyo biba bimaze iyi mashini rero ureba niyo dushyiramo amaga yo guhanaguza abakiriya niyo iyasiteriliza kugira ngo za mikorobe zipfeye ubona amaga uko aba apanzemo uzikuramo zishyushye mikorobe zapfuye deni ukayihanaguza umukiriya ku buryo nta kibazo ushobora kugira n'umukiriya cyangwa n'uruhu rwe kubera ko wamuhanaguje ibintu bifite umwanda ibintu byacu bisukuye bisa neza aha rero tugeze ku kindi gice cyo kogosha mu buryo butari ubwo kogoshesha imashini uzi ubwo kogoshesha urwembe ariko ntabwo ari urwembe tumenyereye tugura muri botike kugira ngo urabibona ko ari urwembe rw'ubundi bwoko aha rero bakogosha gutyo ukureba yogosheshe urwembe ku buryo umusatsi ushyiraho neza neza ugakora ukumva ni ku mubiri usanzwe niyo mpamvu ubona basizeho ibi bintu ureba by'umweru kugira ngo urwembe rubashe kunyura ku ruhu neza rutamubabaza runyerera kwa niyo mpamvu ubona bimeze gutya ni ubwoko bw'isabune ni amavuta ni ubwoko ni nk'ifuru ntabwo ari amavuta ni umuti wabugenewe gukoresha gutyo witwa jire ubona uko urabona nicyo wagenewe rero uyu muti kuwushyiraho bituma ntushobora kuzana bya bintu by'imihuru cyangwa se ngo urwembe rwe rwakubabaza wumve rukukuba ku mubiri aha rero ni mu kindi gice tugezemo cya gice twabanjemo ni igice gitunganya ibyerekeranye n'abagabo aha rero ni mu gice gitunganya imisatsi y'abadamu inzara ibintu nk'ibyo aha rero ugeze aha urabona ko aka kabati karimo amavitamine amaproduwi amavuta yo gusiga mu mutwe amasipureyi ibi byose ni ibikoreshwa mu buryo bw'imisatsi y'abadamu vitamine ziba ubwoko butandukanye niyo mpamvu uhabona ibikombe byinshi bitandukanye buri mukiriya ahitamo bitewe n'iyo yumva ashaka gukoresha niyo mpamvu urabona za mayoneze zirahari ubu bwoko bwose amashokora byose bikora ni amavitamine ariko buri muntu akoresha bitewe n'uko iyo ashaka cyangwa ijyanye n'umusatsi we kuko n'umukiriya ashobora kuza akakubwira ati ngewe hitiramo ukamuhitiramo iyo ukoresha bitewe n'uko wumvise umusatsi mwiza aya rero ni amavuta yo gusiga mu mutwe n'umusatsi n'imisatsi igiye itandukanye nuko tubasigaho amavuta atandukanye hari umuntu ufite umusatsi wa natirere hari uwa defirije hari ufite irende
ntago bose bose goma gutameza kimwe ahinga han ayuno kugumo futa ama spray amafuta y'imvuvu bona abantu bagira imvuvu ari amafuta asigiramo kugira ngo ikuremo akuremo zambi n'impamvu ubona aha ibi rero ni ibigeye cyane n'aya mabara abantu asiga mu mutwe ushobora kuzishaka ibara rya shokora ushobora gushaka ruje bodo ushobora gushaka icyatsi kibisi ibi byose turabikora hano muri famiye aha rero niho umukiriya yicara iyo ategereje ko bamukorera cyangwa se niho waje yamuherekeje ushobora kuba wazanye n'undi muntu madamu wawe mwazanye uherekeje madamu uje kumukorera imisatsi cyangwa se nawe kogosha kwirusha repfo wasoza mbere ukaza ukawicara aha ngaha umutegereje aha niho abantu baba bicaye tubakiriye iki gice rero cya hano haruguru ni igice dukoreramo inzara hano aho gukorera inzara ni imashini ikora masaje y'ibirenge uyu mukiriya yicaramo hano bagashyiramo ibirenge aha ngaha tukamukorera masaje yavamo noneho bakamwoza ibirenge neza bakamukira inzara ibi byose ni ibikoresho dukoresha byo mu nzara amaverini imyunyu ikiza ibintu by'ibimeme n'imyate iyi ni imyunyu yabugenewe gushyira mu mazi kugira ngo ibyo bintu bishyize iyi ni imashini nayo ibyerekeranye n'inzara hari amaverini wumva hari amaverini asanzwe hari amaverini ya jeri iyi mashini niyo ikora ibintu bijyanye na jeri irayumutse iki gice tugezemo rero nacyo ni naho bogerezamo mu mutwe aha naho bogereza mu mutwe aha kakabati nako tubikamo amayisuyime dukoresha kugira ngo amazi atagwa ku mubiri w'umutwe utu tujerekani niba hano ubu ni ubwoko bw'amashampo atandukanye buriya shampo ni nk'isabune muri rusange ariko ziba zigiye zitandukanye amakarito niyo mpamvu natwe twagiye tukagura karito zitandukanye kugira ngo buri mukiriya abashe kwihitiramo iyo yumva ashaka hari abantu bagira sinezite hari abantu ndetse na sinezite ashobora kumva ibintu bihumura cyane akarwara amagiripe niyo mpamvu twagiye tugura izitandukanye kugira ngo bijyane n'uburyo bw'imihumekere y'umuntu n'ibyifuzo by'abakiriya muri rusange ni ukuvuga ngo uyu mukiriya rero avuyemo hano amaze koga mu mutwe bamuzana iyo amaze gushyiramo vitamine bakoresha iyi kasike iyi niyo umuntu washyizemo vitamine akoresha kuko hano haba hari umwanda wawe urabibona ubucupa riba ririmo amazi noneho iyo ucometse aya mazi arashyuha iyo ashyushye atangiye kubira asohora ubushyuhe bukaza muri iyi kasike bwa bushyuhe nibwo bwinjiye muri ya vitamine bugatuma ikora izi zindi rero ni kasike zisanzwe n'izo kumutsa kubera ko ntibamaze koza bashyizemo ibigudi bategereje ko byuma kugira ngo baze kugusokoza bagushyira muri izi kasike uba wicaye hano noneho hari uburyo umukiriya ashobora kuba ari gukoresha nk'inzara kandi akeneye no kujya muri kasike dufite izi kasike zimurwa urayijyana ukamusanga umukiriya ari kumucunga kugira ngo bitaza gufata umwanya wo gukoresha inzara akaza no kugaruka nanone muri kasike ugasanga umutwaye umwanya muri buri gihe tugerageza gucunguza uburyo umwete kugira ngo ibintu byose bigende neza aha rero ni igice cyo gusokorezaho aha ni imyanya yo gusokorezamo abakiriya kugira ngo urabibona ko abakiriya bari kubakorera aha niho bicara bakagusokoza bakagufungura ibintu bakagukorera serivisi zose ukeneye zijyanye no kumusokoza igice cya hano imbere nacyo ni icyo gukoreza mu inzara kugira ngo urabona ko n'ubundi basanzwe umukiriya ari we bari gukorera aha naho tuhakorera inzara ko dushobora kugira abakiriya benshi icyarimwe umwe akicara hano undi akajya hariya undi akicara hano uburyo nta mukiriya ubyicare ngo ategereze umwanya munini agera aho kurangura aka kabati rero nako kubikamo ibikoresho ibi ni ibitabo twifashisha ku buryo umukiriya ashobora kuba ari gusoma igitabo ntagire irungu niyo mpamvu muri za famiye yawe ugomba kuza nyine ukumva ko wageze mu muryango ibintu byose twagerageje gukoresha imbaraga zishoboka kugira ngo abakiriya bazatugana batazagira icyo bagura muri make aha rero tugeze muri iki cyumba ni ikigiye gukorerwamo ibijyanye no gusuka inweri zisanzwe cyangwa se n'amadirede byose turabikora niyo mpamvu iyo umuntu yaje gusukisha ibisuko bisanzwe
ni cyari muri kimwe bakamwakira mu niho mukorera yabara Madrid nahanga hana ho no sahana ho tokorera Madrid umwe sokora mu hariye cyangwa babiri undakaza kangaha ubwo kugira ngo nabantu bategerana dushiremo ya metre no kwafasha ahantu hanini kugira ngo rwose umuntu wese abashe kwisanzura izina rizwi cyane ni Mike. Hanyuma kugeza uyu munsi umuntu acyumva na famiye ya Baba Shop yumva iki mwihariko ni uwuhe imaze ku igihe kingana gute itangiye mu by'ukuri na famiye ya Baba Shop ni salo ni inzu ikorerwamo ibijyanye n'ubwiza bw'imisatsi ni salo ijyanye n'igihe ni saro nziza ku rwego rushimishije twatangiye mu kwezi kwa cyenda k'umwaka ushize niho twafunguye imiryango ku mugaragaro kugeza kuri uyu munsi turacyakora kandi tubona ibyo dukora bigenda twagerageje mu buryo bwo gushaka umwihariko utandukanye n'andi masaro none mu Rwanda inshuro nyinshi cyane cyane muri Umujyi wa Kigali usanga amasaro ni inzu ntoya zegeranye ku buryo usanga abantu bitsinda ryema ari benshi akazu ni gatoya ukabona abantu barabyiganye nta bwisanzure impari twerere icyo kintu twabanje kukirinda mbere na mbere dushaka ahantu hagutse hameze neza ku buryo umuntu wese uhingiye cyangwa akahicara yumva yisanzuye ameze neza n'ibijyanye rero n'iki muri iki gihe turimo cy'izi indwara za covid gukangurirwa ku gushyiramo metero kutegerana biri mu bintu byatumye dufata inzu nini kugira ngo tubashe kugira iyo myanya yo gukoreramo n'umwanya w'abantu bisanzwe urimo batabyigana twakira abantu bose rero mu ngeri zitandukanye abirabura abazungu bose turabakorera nk'urugero naguha urabona nk'iburayi haba inyogosho n'ibikoresho bakoresha intaho utapfa kubihasanga hari nk'abantu twebwe tumenyereye hano muri Afurika umuntu araza akubwira nkura w'umusatsi wumareho ibyo bita sikini ugafata imashini ukogosha bikarangira ngo wamaze umusatsi ibyo natwe turabikora hano ariko tukagira n'umwihariko wo kogoshesha urwembe ufite akuma kabugenewe ushyiramo urwembe rwabugenewe ntabwo ari izi nzembe zose zibonetse ni urwembe rwabugenewe gukoreshwa muri ako kuma ku buryo umuntu akogosha sikini ukumva wakora ku mutwe rwose ukumva hameze neza umusatsi washizeho twagerageje gushaka amamashini y'ubwoko butandukanye dufite amamashini acagingwa mu rwego rwo kwirinda cya kibazo cy'uko ngo umuriro wabuze ngo jenereta yagize ikibazo ngo umukire ntabwo ari bwogoshwe dufite imashini ziba zicaginze zibikira umuriro ku buryo iki kibazo cy'umuriro kibaye dukomeza akazi ntabwo gahagara kuko iyo mashini iyo yuzuye ikora hagati y'amasaha 8 n'icumi utarakenera kongera kuyicaginga tukagira n'amamashini yanjye asanzwe akora mu buryo butandukanye nk'urugero naguha iyi ngiyi ni imashini iracagingwa ikabika umuriro ubona ubu irakanzwe ko ntacometse ubu wayogoshesha n'undi mukiriya nakaza nkamwogosha n'undi akaza nkamwogosha kugeza amasaha 8 ashize nibwo ishobora gushyiramo umuriro ukongera ukayicaginga izi twaziguze mu rwego rwo kugira ngo twirinde icyo kibazo cyo kuzahura n'umuntu ubona nka kera amasaro ataratera imbere cyangwa abantu bamenye iterambere abantu wajyaga muri saro bakuru nta jenereta bagira bakagutiza ingofero ngo genda uze kugaruka cyangwa se utabasha gusohoka ugafata umwanya wo kwicara utegereje ko igihugu uzagarukira gahunda zawe zirimo zirapfa ibyo wumva kugira ngo byose birahagaze ibyo rero twebwe twarabyirinze ikindi umwihariko w'izi mashini
isi yamashuri uzakoresha ngo amenyo nasaza uvuge ngo ngiye gutyarisha ntaryazwa ntaryazwa nubwo ngo yamenye ashaje ukuraho ukajugunya ukagura indi ona hano ufite imashini ebyiri zitandukanye nazura nako nta mugozi uriho zose ziracaginga reka duhere nko kuriye aka umva ko nako kaka ubu karakora wakogoshesha ariko aka ntago kagenewe kogosha ubona bya bintu tubona bishushanyije mu mutwe by'amadizayini by'imirongo aka kamashini nicyo gakora ubona ntago wafatira mashini nini mujye kwicisha ya mirongo ikase gutya ivirinze ntago byakunda ko ubwawe ni nini kandi ibi ntaremereye bisaba ko ufite akamashini kaba kameze nk'ikaramu ugatwara mu nguni zose ushaka kagakora aya madizayini iyi nayo ijya gukora kimwe n'iyi ariko iyo ushobora kuyikoresha design cyangwa ukanayogoshesha bisanzwe mu gihe umuriro ugiye iyi ibikora byombi urumva rero twaragerageje kunyura mu nzira zose zishoboka kugira ngo tubone ibikoresho byiza amavuta meza amavuta jeve meza tugerageza no gushaka abakozi babigize umwuga bashobora kuganira n'abakiriya bakamwakira mu rurimi urwo ari rwo rwose umukiriya avuga kugira ngo tubashe kunoza neza umurimo kugeza ubu mufite abakozi bangahe mwatangiranye bangahe mumaze kugira bangahe kugeza ubu ngubu twatangiye turi abakozi 12 kuko urumva dufite igice kimwe gikora gitunganya imisatsi y'abagabo n'itunganya imisatsi y'abagore twatangiye muri rusange turi abakozi 12 kuko akazi kagiye kiyongera saro ikura tugenda twongeramo abandi bakozi ngo tugeze kuri gukoresha abakozi 18 bimaze kubungura iki ku bijyanye n'imibereho n'iterambere ryawo muri rusange ku bijyanye n'imibereho ukurikije uko twatangiye gutangira bizi intangiriro yose aho ikagera iravuna bitangira mwihigamo ubushobozi amafaranga ari make aboneka mu buryo bugoranye ariko iyo ubashije kwihangana buriya ari cyo ugeraho ubu rero urwego tugezeho rutandukanye n'urwo twatangiye twatangiye nyine biraho ariko umukoresha akagerageza kwiyeranja muri ibyo bibazo twagiye duhura nabyo mu mezi nk'atatu ya mbere akagenda akemura ibibazo bimwe na bimwe by'abakozi ariko tugeze ku rwego rwo guhembwa neza ku buryo umukozi ahembwa agahemberwa igihe kandi ukabona ko icyo umushahara yahembwe hari icyo umumariye akabasha kwishyura inzu akabasha kurya akabasha no gusevinga kuko abakozi bacu ntabwo tubahemba mu ntoki twagerageje kubafungurira amakonti bagahemberwa kuri konti kugira ngo abashe no gusevinga ku muntu ushaka serivisi zanyu yazigana kuko ngo zitandukaniye n'izindi serivisi kuko n'ahandi hatandukanye hari sawa ariko umwihariko wanyu kugeza uyu munsi wakomoje ku mwihariko mufite ariko umuntu ushaka kubagana ni izihe serivisi yaza ashaka zitandukanye n'izo yabona ahandi ku muntu ushaka kutugana amaserivisi dufite atandukanye n'ahandi saba zose zirogosha iyo mwe zoza no mu mutwe ariko twe dufite umwihariko n'ibindi bintu dushobora kogosha ubwanwa tudakoresheje imashini hari imiti yabugenewe ushobora gusiga umuntu ku bwanwa nyuma y'iminota 5 ukamuhanagura akagenda utamukoresheje imashini kandi ubwanwa bwashizeho dufite iby'ama black mask ni ibintu ushobora gukamura ya mavuta y'umwanda ari mu ruhu n'utuntu tw'uduheri turi aho ngaho ukorera umuntu ukamusiga nyuma y'iminota 20 ibimaze gukamura wa mwanda wose ushaka gukura mu ruhu ukayomoraho umuntu akagenda ameze neza dufite amavuta akora ama waves yizewe dufite byinshi dufite spa ni twabye ni nka mu buryo bw'ubuso nta busobanura ni sauna yo mu maso igice cy'umutwe ivura stress muzi kenshi umuntu barakora akananirwa ariko sauna zigifunguye lockdown itaraza wajyaga muri sauna ukavamo wumva uruhutse iyo uri n'umwihariko twazanye dufite imashini ikora ibyo bintu ariko ni igice cy'umutwe ku buryo nibura wumva umutwe utaha uruhutse mu mutwe amavunane arangiye ni iki wabwira rero umuntu wifuza kubagana icyo nashishikariza cyangwa se nabwira umuntu wifuza kugana na familia ni uko imvugo niyo ngiro wakirwa neza iwacu mukira ni umwami
icyifuzo cy'umukiriya kiba ari itegeko nicyo nabasha kushishikariza abantu bashaka kutugana uzaza wisange nuhagira ko uzasanga uri muri la famille bazakwakira na yombi tuzakora ibishoboka byose kuri ugenda wishimye ku buryo nawe ugenda ugatanga uhamye utazavuga ngo haha nagiye ariko ugomba kuva ahangaha ibintu byose ubuguti biri ku murongo umeze neza hanyuma wenda tugana ku musozo la familia ifite intego iki n'icyerekezo cye la familia baba shop ni saro ifite intego yo gukomeza kuba iya mbere mu mujyi wa Kigali no muri East Africa muri bihugu duturanye duteganya ko ibintu biramutse bigenze neza iki cyorezo kikagabanuka cyangwa se kigashira twafungura imiryango n'ahandi hatari mu mujyi wa Kigali gusa so ufungura hano mu Rwanda mu zindi ntara tukambuka n'imipaka twafungura mu bindi bihugu duturanye iyo niyo ntego yacu niyo ntumbero dukorera hano ku Gishushu mu nyubako Simba ikoreramo ukase agahanda kazamuka kajya Remigo naho ngaho uhita wabona icyapa cya La Famille Barbershop.